Ruda oye mujye muhora muharanira gusigasira amahoro ku isi yose nawe mbaza bibarize rudi bibazira gusubiza dukora umuti dukora amasaha 28 iminsi 7 yose ufite iki gukomereho mujye mwubaha imana ibihe byose amahoro masa amahoro y'urukundo apana amahoro y'urwango rudi ufite umuti mwabuze umuti kandi ngufite Ndumuruda mukuru ndakora mukomere mwese dukomerane twese hamwe turiteguye byose birakunda buriya byose birashoboka nyine ugira imirakora umuti wigifute amarembo ya ruda arakinguye muriteguye mujye muhora mwiteguye Ruda yanyu igiye kubigeraho igiye gukora umuti biri hafi gutungana mukomere cyane mwese Rudi zabafindurira abiyoberanya Ruda ni yanyu muzirikane Ruda Rudi zakora umuti ni nyayo mwitegure